ntekereza 2022 And then when I thought of 2022 ndi Kigali, February in Kigali, baza bavuga Amerika ukikaza. so they would speak of America and then you get No shocked. nyuma y'imyaka 2 gusa. And then after 2 years, ninjiye muri iki gihugu 2023 so I got in the US mu kwezi 2023 kwa mbere in ku January itariki 25. on 25th. ninjiye muri Canada So when I got in nanone Canada, itariki 25 it was z'ukwezi the kwa same mbere. day, the same month. maze imyaka 2 After 2 years, hano. noneho nibuka ndi i Kigali then I remember ngene bazaga batubwira Amerika, so they would speak of America bavuga Arizona, when they say Arizona. ukumva ko baravuga nka filime ukuntu rimwe niyo babiduhanuriraga, So even sometimes when they prophesy, warabyizeraga igice kimwe ikindi you ukabona believe ndanzira 50% and then another bizoca. percent you are. ariko muri izo yavuze ngo datangaye mukiza musa mazina nabwira bega wenda sifiwe. Rero nawe uze wiyaturiraho neza wihanurire, yemwe mwamagufwa mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka, dore mbasutse mu mwuka nimubeho, hanurira ibyawe, hanura wizeye birongera bibeho. ariko mfite igihamya kw'Imana yanjye itaginanirwa, yangurukiye shishuru kundo rwayo wishi, none ubudenge singitinya, ibindusha byo ni byinshi, ibindusha byo ni byinshi, ariko mfite igihamya kw'Imana yanjye itagiranirwa, yangurukishije kurobayo rwinshi, none ubudenge singitinya, nukuri Imana yanjye ngewe ndayemera, ntakizayinkuraho, nukuri Imana yanjye jewe ndayemera, akizayinkura, nukuri Imana yanjye jewe ndayemera, akizayinkura, come on, nanjye icyo nzakora, sasa muri vuga icyo mwami wamore, yes, hallelujah, nanjye icyo nzakora, sasa muri vuga icyo mwami wamore, kuko utari umuntu maze ngo witiranye icyo wagennye ku buzima bwanjye, kuko utari umuntu maze ngo witiranye icyo wagennye
nzakora zazamura ibendera vuga icyo mwami vuga icyo mwami kuko utari umuntu maze witiranye icyo wagenge ku buzima twari imana y'amagambo nanjye icyo nzakora mana w'umugisha zazamura ibendera vuga icyo mwami wankoreye kandi twongere kuko utari umuntu maze ngo witiranye icyo wagenge ku buzima bwanjye nanjye icyo nzakora zazamura vuga icyo mwami vuga icyo mwami kuko utari umuntu maze ngo witiranye maze icyo wagenge nanjye icyo nzakora zazamura ibendera vuga icyo mwami tuvugire isi yo mana impundu nyinshi irabikwiriye. Haleluya, haleluya. Warakoze Yesu, ahimbazwe mwana. karindwi nshuro ibihumbi byinshi ndakubabariye, karindwi nshuro ibihumbi byinshi ndakubabariye, karindwi nshuro ibihumbi byinshi ndakubabariye, nuko ngiyamagara imbabazi ziwe zihita, ntaragira icyo mvuga, ntaragira icyo mvuga, ziramobera zitibwira usange mutima udacane ndakubabariye, nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntarabumbura akanwa, ntaragira icyo mvuga, ziramo zitibwira usange mutima udacane ndakubabariye, begikoma saganirwa izo mbabazi ziramobera, begikoma saganirwa izo mbabazi ziramobera. Tumukomere amashyi Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. karindwi inshuro ibihumbi byinshi ndakubabariye. Haleluya, haleluya, haleluya. Tegera igitero cya mbere,
nitegereje umusaraba, o Yesu yadupfiyeho, nkubonye ndamutakambira, wambabarire. Nitegereje umusaraba, o Yesu yadupfiriyeho, nkubonye ndawutakambira, wambabarire. Yesu mwami, Yesu mwami, bazwe izina yanyogesheje amaraso, Yesu ahimbazwe, Yesu mwami ahimbazwe, Yesu mwami, izina rye yanyogejwe, Yesu ahimbazwe, Yesu mwami, Yesu mwami ahimbazwe, izina yanyogesheje amaraso, Yesu ahimbazwe. Imana ishimwe kukwikiza imbaraga z'ibyaha byose, bituma Yesu abamo neza akaduganya. Imana ishimwe kukwikiza imbaraga z'ibyaha zose, bituma Yesu abamo neza akaduganya. Yesu mwami, Yesu mwami ahimbazwe, izina yanyogesheje amaraso, Yesu ahimbazwe. Dushobora kuba twaririmbye uko wenda mudasanzwe muyiririmba, ariko biroroshe. Ni ubu buryo njyewe nayihawemo, niho twatugiye. Indirimbo muri cyumweru yari twirengeje muri Canada. Bwana sifiwe, haleluya. Yesu mwami ahimbazwe, niyo turirimba yonyine, nitumara twaba dusirimba dutanga umwanya. Bwana sifiwe, haleluya. Gacuranga papa, tuvuge ngo ya soko nziza yo ziza. Gacuranga mishe. Nejejwe nuko nayinjiyemo, niyo Yesu ahora nkirisha, niyanyezesha. Ya soko nziza yo zirahawe, nejejwe nuko nayinjiyemo, niyo Yesu ahora nkirisha, oh Yesu mwami ahimbazwe, Yesu mwami ahimbazwe, izina yanyogesheje, Yesu ahimbazwe, Yesu mwami ahimbazwe, Yesu mwami ahimbazwe, izina ryiwe
yanyogeshe n'amaraso oh turibane Yesu ahimbazwe Yesu mwami Mana umugisha izina ryiwe ryo yanyogesheje haleluya Yesu kandi we Yesu mwami ahimbazwe Yesu mwami ahimbazwe izina yanyogeshe Yesu irindi rimwe gusa Yesu mwami ahimbazwe oh izina ryiwe ryo yanyo wino kwisoko ngari ziza bugufi wamutiliwe zakubirengeza umukiza we agutunganye nshuti we ngwino kwisoko ngari bugufi wamutiliwe zakubirengeza umuntu gutunga Yesu mwami ahimbazwe twese dukoma amashyi Yesu ahimbazwe Yesu mwami ahimbazwe izina ryiwe vugiriza Imana impundu haleluya ja ku birenge by'umukiza agutunganye Bwana asifiwe haleluya haleluya nihagira umuntu ushima umunyacubahiro naho yakirusha abandi Yesu yewe iryo zina ndarikunda cy'umucunguzi wanjye iryo zina we niryo ryiza dukomere Imana amashyi we gira sebeni papa haleluya duhimbaze Imana Yesu ahimbazwe yandirimba yishize muri sebeni kandi twari tuyivuyeho ngacuraga turirimba indi sebeni imwe dutanga umwanya Imana ngo mbega ukuntu Yesu agira neza
icyo yambaye hari nk'imbabazi nk'imbabazi arambabarira we arababarira icyo nari nkenye icyo nari nkenye icyo yambaye hari nk'imbabazi oh arambabarira we arababarira nari mfite urubanza abera umurengezi ayibega we ukunagira neza uza nukuri bega we ukunagira neza ayibuza mazina namwita ibega we ukunagira neza nshuti we buza mazina utanga bugingo we gira ubutungane gira imbabazi gira ubuntu bwinshi bega kunagira neza buza mazina namwita ayibega we ukunagira neza buza mazina namwita Bwana sifiwe. Buri muntu wese azavuga Imana bivanye nuko bahuye. Mbega ukunagira. Gusa amazina namwita. Uwo gwa mikrofone wo mwitiriye zina. Iyo mwita Mbabazi. Niko mama pastor avuze. Zine pastor wo mwitande. Urukundo. Aho mbwirira umuntu kwegera uko wo mwita. Bakubwiye ngo wita Imana izina wita gute. Mubwire nabizi ko mwese mudahuje nyiri imbabazi Imana y'igitangaza Imana y'imbaraga gusa mazina na haleluya kwa gatandatu mu gitondo twageze ku mupaka wa Amerika na Canada na Zungu utumari kwa Saturday morning when we got to the border of Canada and twageze ku mupaka so I was afraid, noneho ngo dushike and then when we arrived batubaza amakarita and then they asked us our documents, ngini kadaga karita just one document, green card. ndakamye yanasatse ndani kintu nakiyo He didn't search me or anything. arakareba ngo abone ko ari je And then he looked at it, and then when he saw me, he said, hari umuntu "Pass." wavuze wo muri There's this Canada aravuga ngo one singer iyo who said mbimenya in simba Canada, nararize he said, if Don't I should, ntekereze. no, I shouldn't cry. ntekereze 2022 And then kwa when I 12 thought of 2022, ndi in Kigali February in Kigali, baza bavuga Amerika ukikaza so they would speak of America and then you get noneho shocked. nyuma y'imyaka 2 gusa And then after 2 years, ninjiye muri iki gihugu so I got in 2023 the US mu kwezi 2023 kwa mbere in ku January itariki 25 on 25th. ninjiye muri Canada So when I got in nanone Canada, itariki 25 it was z'ukwezi the kwa mbere same day, the same month. maze imyaka 2 After 2 years, hano noneho nibuka ndi i Kigali then I remember ngene bazaga batubwira Amerika so they would speak of America bavuga Arizona when they say Arizona. ukumva ko baravuga nka filime ukuntu It's like a isobanura nyine movie or abasore anything. noneho mbindukira na Zungu nawe se wa And then I asked my friends, tuvuye muri Amerika we just came from the US. tugeze muri Ottawa Now we are in Ottawa, Canada. tugiye gutarama We're going to, ko turambuka nk'ababinjira mwabo so we're just walking as if we're going to our own houses. okay nibyo mu buzima busanzwe So ariko it's just normal ni life, Imana yabikoze but it's only God. Bwana sifiwe Praise God. rimwe na rimwe niyo babiduhanuriraga So even sometimes when they prophesy, warabyizeraga igice kimwe ikindi you ukabona believe nta it's nzira 50% and then another Bizoca. percent you are. ariko muri izo yavuze ngo ndatangaye mu bwiza gusa mazina ndamwita mbega we ndatangaye mu bwiza ana we musa mazina ndamwita Bwana sifiwe ushobora kumva ko ari ibintu bisanzwe
ariko ni ikintu nabonye mw'Imana gikomeye. Guprepara umukunga papa ni ikintu nabonye mw'Imana gikomeye. Sabune habaye nk'imbeho nyinshi namwe muzogereyo hatandukanye nano pastor ibihuye zobabwira amakuru ya Canada utaho ni benshi cyane. Imana ishimwe. Hari umubyeyi wasabye indirimbo dutwaza kuririmba nko mwanya w'amaturo agace kamwe nake tukaririmbe gatusimbe yayisabye kuva kare utawayikoma kuko bambaye indashobozi bahe ndazibahaye mu izina rya Yesu. Reka Imana twizeye ni nyakuri, Imana twiringiye ntabwo igibesha, ntawayikoma mu nkokora, ntawayikoma mu nkokora we. Icyo yavuzeyo no kugikora izagikora, niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa, ibivuze birabawe, iyitegetse bigakomera, niyo yonyine we, niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa, ibivuze we, ibivuze birabawe, iyitegetse barakomera, niyo yonyine we, niyo yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa, ibivuze niyo yonyine we, niyo yonyine yo kwiringirwa, ibivuze iyitegetse, haleluya, niyo yonyine we, Bwana sifiwe. Haleluya. Ngira umuntu ugwegera umubwira ngo uyu ni umwaka wo kwagura imbago, agura imbibi zawe. Uyu ni
umwaka wo kwagurirwa imbago. Beyond boundaries. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mugihe Imana yatanze n'ijambo tugomba tukabikandagiramo tukabamo mu izina rya Yesu. Haleluya. Nabwiye Imana nabwiye ngo muri uyu mwaka bazampokeza utundi tugabane nka 2 cyangwa 3. Natwe kandi Imana nibimfasha kandi bizokunda ndabyizeye. Bwana sifiwe. Rero nawe uze wiyaturiraho neza wihanurira. Yemwe mwamagufwa mwe nimumve ijambo ry'Uwiteka, dore mbasutse mu mwuka, nimumbeho hanurira ibyawe, hanura wizeye birongera bibeho. Jina lako litukuzwe, wanapokea sifa we, pokea sifa, wanapokea sifa we. Jina we litukuzwe, wanapokea sifa, pokea sifa we, pokea sifa. Akirishimye we, akirishimye, Bwana we, Bwana akirishimye, zina ryawe, zina ryawe, ijua we, Bwana akirishimye, pokea sifa we, pokea sifa, Bwana we, Bwana pokea sifa, pokea sifa we, pokea sifa, Bwana we, Bwana pokea sifa, jina lako, Bwana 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 we, jina lako we, jina lako litukuzwe, Bwana we, pokea sifa, jina lako we, jina pokea sifa we, pokea sifa, Bwana we, Bwana pokea sifa, jina lako litukuzwe, Bwana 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 we, pokea sifa, jina lako we, jina lako litukuzwe, haleluya, Bwana pokea sifa.
ashimwe cyane. Dusabe mwene data Claude, reke kwicara atambuke hano.